mugabane wa Afrika ukomeje kubisibanira ry'intambara n'amakudeta mu bice bigiye bitandukanye ndetse bisa nk'aho ari gakondo ndetse ari geno y'umugabane wa Afrika nk'uko benshi bakomeza kugenda babigarukaho bitewe n'uko na butegetsi bujya buramba budakuweho ndetse hagaragara inyota nyinshi ku nzozi za politike ndetse no kwicara ku ntebe ziruta izindi mu bihugu bigiye bitandukanye by'umwihariko munsi y'ubutayu ubwa Sahara muri Afrika y'abirabura nk'uko ikunze kwitwa akomeza kugaragara ibikorwa bidasanzwe byo guhirika ubutegetsi ndetse akomeza kumvikana imenwa y'amaraso mu ntambara ndetse n'urugamba rudasanzwe rwo gushaka ubutegetsi ndetse no kugera ku gasongero ko gutegeka by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye ku mugabane wa Afrika muri rusange. Ni inkuru z'akababaro ndetse zikomeza gushengura abatari beke mu rugamba rudasanzwe ku umuryango wa Afrika ndetse na Komisiyo ya Afurika yunze ubumwe baharanira ko mu mwaka 2025 bazabacishikesheje imbunda mu bice by'Afrika yo munsi y'ubutayu ubwa Sahara gusa bisa nk'aho cyari cyifuzo kiri kure cyane nk'izuba ndetse benshi bakomeje kukireberera mu nzozi z'ijoro ritazigera ari cyane umunsi n'umwe mu gihe bigaragara ku mugabane wa Afrika ukomeje kubisibana ry'amakudeta. Nyamara benshi bashinze ibihugu byinshi byo mu burengerazuba bw'isi mu kugira uruhare mu bikomeje kubera ku mugabane wa Afrika ndetse no guhirika ubutegetsi bya hato na hato bikomeje kugenda bivugwa mu bice bigiye bitandukanye. Ikaze ku mirongo migari mwahisemo aho turebera hamwe amakuru bikomeje kuvugwa mu burasirazuba bwa Congo mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari ndetse no munsi y'ubusa y'ubutayu bwa Sahara aho tubibategura tukabibaza ndetse tukabibagezaho gatanu uku kanda. Amwe mu makuru dukesha ikinyamakuru cya Jeune Afrique by'umwihariko mu bice by'Afurika y'uburengerazuba mu gihugu cya Burkina Faso cyahoze cyitwa Apavolta mbere y'umwaka w'1984 ongeye kumvikana ku deta ya 10 nyuma y'1960 ubwo iki gihugu cyabonaga ubwigenge bwa mbere ndetse president cyangwa se wayoboye iki gihugu ni Maurice Yamagodo asa nkaho yaraze igihugu cya Burkina Faso cyahoze cyitwa Apavolta kutagira ituze ndetse no guhora mu makudeta ahagaragara inyota yo kwifuza by'umwihariko ubutegetsi nyamara no gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Mbere yuko yotumye Colonel Paul Henry Sandago Damiba umenyekanye Colonel Damiba afata ubutegetsi cyangwa se akora kudeta tariki 24 z'ukwezi kwa mbere mu uyu mwaka amezi 8 yarahagije kugira ngo Captain Ibrahim Traore nawe akore ibidasanzwe mu mujya mu murwa mukuru wagadugu w'igihugu cya Burkina Faso dore ko yaje kubahirika ku butegetsi by'umwihariko Colonel Paul Henry Sandago Damiba warumaranye igihe gisaga amezi 8 ubutegetsi ndetse watangazaga ko inzu bacyuho ya gisirikare itazigera itanga ubuyobozi mu gihe cya vuba dore ko hibazwaga igihe aba basirikare bazasubiriza abasivili ubutegetsi nyuma y'uko kandi Christian Kabore wambu ubutegetsi n'aba basirikare yashinzwaga ibyaha byinshi birimo gukenesha igihugu ruswa gusesagura ndetse no kutarengera abaturage mu bice bigiye bitandukanye w'ubukene bukomeje kuba ingingo igarukwaho muri Burkina Faso muri rusange. Ni kudeta 10 yumvikanye mu gihugu cya Burkina Faso nyuma y'iki gihugu gifashe ubwigenge nyuma y'uko 1960 ndetse mbere yuko cyitwa Burkina Faso Apavolta kikaba cyari igihugu cyari gifite ubukungu ndetse cyahoze mu bwami bw'abami bw'abamosi dore ko ari igihugu kandi mbere y'uko yaduka cy'abafaransa mu bice bigiye bitandukanye bya Burkina Faso ari igihugu cyagitekanye nyamara gisa nkaho cyamaze kuragwa amakudeta ndetse n'ubwicanyi bwa hato na hato by'umwihariko mu murwa mukuru wa Gadugu hongeye kumvikana urusaku rw'amasasu ku munsi wa gatandatu w'iki cyumweru ubwo byavugwaga neza ko Captain Ibrahim Traore afashe ubutegetsi ndetse uwitwa Lieutenant Colonel Damiba yatswe ubutegetsi nyuma y'amezi 8. Bitangazwa kandi ko ingabo zishyigikiye ndetse n'abashyigikiye Colonel Damiba batangiye gutegura ndetse no kwikusanya kugira ngo bongere batere Captain Christian Kabore bongere bamwake ubutegetsi nyamara abashyigikiye Kabore bakaba batangaza neza ko ibikomeje kugenda bikorwa n'abatari bake by'umwihariko Captain Ibrahim Traore abamushyigikiye bakaba barigabije ambasade y'Abafaransa barayitwika ko kubashinza izi ngabo z'Abafaransa gushyigikira Colonel Damiba mu kongera kugaruka ku butegetsi nyamara bagaragaza ko inzibacyuho ya gisirikare rirambiranye ndetse itari ifite ubushobozi bwo gukemura ibibazo Burkina Faso ikomeje guhuriramo nabyo muri rusange. Ni kudeta zitagira ingano zikomeje kumvikana ku mugabane wa Afrika ndetse n'ubwicanyi bwa hato na hato bukomeje kugenda bivugwa mu bihugu bigiye bitandukanye bigaragaza ko umutekano ndetse na diplomasi ari ikintu kizakomeza kuvugwa mu magambo ndetse kugerwaho bikazasaba imbaraga zidasanzwe ndetse benshi bakaba barahisemo kubyegurira Imana nk'uko babirazwe n'abagashaka buhaki b'abakoloni bemeje ndetse babwira umugabane wa Afrika ko
byose bigenwa nayo nubwo hari bigaragara ndetse byemeza neza koko ko byose bigenwa n'Imana gusa umutekano wa Afrika ukabukomeje kubingora abahizi ndetse n'umutekano muke ukomeje gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Kapiteni Ibrahim Traore akaba atangaza ko ubuyobozi bwa Lieutenant Colonel Paul Henry Sandago Damiba bwari bumaze kurambira ndetse abaturage bagaragazaga ko bafite icyizere gike ubuyobozi bwe ndetse nyuma y'uko yiberaga muri biro ndetse bigatangazwa neza ko nta gisubizo afite ibibazo by'aba Burkina Faso nubwo yaheritse ku butegetsi. Christian Kabore amuziza kuba mu gihugu huzuyemo amaruswa, ubwicanyi ndetse no kwikungahaza kw'imiryango imwe n'imwe iri ku butegetsi, ibi byose bikaba byitarabashije gukemuka cyangwa se ngo bishyirweho iherezo ndetse n'akadomo muri rusange. Benshi bibuka ibihe bya mbere y'umwaka 1987 mbere ya tariki 15 z'ukwezi kwa 10 ubwo Che Guevara wa Afrika akaba ari Thomas Isidore Noel Sankara yicwaga ndetse n'igitero cyari kiyobowe na Blaise Compaoré umwe mu bashuti ba hafi ndetse waje no kuba ni perezida w'igisirikare by'umwihariko yaje kubona ko perezida w'igihugu cya Burkina Faso nyuma y'igihe kirekire muri rusange kuba yaramaze no guhamwa n'ibyaha byo kugira uruhare mu kwica Che Guevara wa Afrika wamenyekanye nka Thomas Sankara nyamara ni Thomas Isidore Noel Sankara. Benshi mu banya Burkina Faso buruko humvikanye ibikorwa by'ubwicanyi ndetse ihirikwa ry'ubutegetsi bibuka ibihe bya zahabu ndetse ibihe bidasanzwe bari barimo mu gihe Thomas Sankara yafataga ubutegetsi nawe muri kudeta yaramaze gukora. Gusa benshi batangaza ko igihugu cyabo cyari kimaze kujya mu nzira nyayo ndetse benshi batangaza ko Burkina Faso y'ugumana Thomas Sankara ubabare igihugu kiri kuvugirwa ahandi bitewe n'iterambere yatangiye kuzana mu gihe cy'imyaka ine gusa yafashe ubutegetsi akaba yarahinduwe byinshi mu gihugu cya Burkina Faso ndetse anagihindurira izina cyita Burkina Faso kireka kuba apavolta nk'uko benshi bagenda babitangaza ndetse nabiboneye amaso ku masi ubukorwa by'ubutwari bya Thomas Isidore Noel Sankara warangwaga n'urukundo ku baturanye ndetse wahawe witiriwe akazina ka Che Guevara wa Afrika wakoze ibishoboka byose kugira ngo abanyaburkina Faso babeho mu buzima buhendutse kandi bishimira igihugu cyabo muri rusange. Benshi bibuka imihanda, amashuri ndetse no guhananura kw'imishahara, kugenda mu modoka zicishije make ndetse no mu gihe habaye ingendo z'abakuru b'ibihugu akuraho indege zo kugenda mu cyiciro cya mbere kizwi nka upper first class ashyiraho ingendo zisanzwe ndetse benshi bibuka uburyo yicishaga bugufi ndetse yakundaga abakene muri rusange. Ibihe byose nk'ibyo ntibizigera bigaruka mu maso y'abanyaburkina Faso ndetse bicuza imyaka ine by'umwihariko y'ubutegetsi bwe. Benshi bibuka zahabu y'iyo myaka ine ndetse bagatekereza by'umwihariko iyo baza kuba bakiri kumwe na Thomas Isidore Noel Sankara mu gihe bigaragara ko igihugu cyabo gikomeje kujya habi ndetse gikomeje guhura n'ibikorwa bidasanzwe aho imitwe y'abasirikare ikomeje gusimburana ku butegetsi yakaba ari kudeta ya kabiri ivuzwe mu mwaka umwe nyuma ya tariki 24 z'ukwezi kwa mbere ndetse no ku itariki idasanzwe by'umwihariko yo ku munsi wa gatandatu aho byavuzwe ko itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 zari impungenge ndetse byari bidasanzwe mu murwa mukuru wa Gadugu w'igihugu cya Burkina Faso ubwo Kapiteni Ibrahim Traore yahirikaga Lieutenant Colonel Paul Henry Sandago Damiba ubutegetsi muri rusange.